Wese agenda. Kareba uje kumwakira. Ari mu burari iryame. Nge nakubujije ko isambari yanje nakora. Urumva? Kora ejo ndi arayinsikije. Ambwira ko utazagaruka. Ugarutse mu mutese mperezo yose ukanani ye nakoshye. Nta nubwo harara nona. Utafata twa wigende singushaka. Nta nubwo harara nona utafata twa wigende singushaka byo kuvanga ndavugishwa vugishwa n'inzoga kubera iki ubu ibyo wankore ndabyibaje noro nongere nkugarira nongere wishimishe ejo bundi wongere uje shaka aho wavugiye ntago wajye utuza n'umuntu akavuga uravuga uvuga iki hano ndi wanje uwe hano waneye nk'umuntu wanteye eh ngushatse ntamaga n'ubuyobozi bakagufunga siko ndimo ndakura nka kubona n'inzoga aho Amanda Nyinyiki ngiki ntasezano mfitanye nawe urabyumva nta mwana afitanye nawe ubu ngu umeze nk'indaya Paul reka mubwire Komeza ucurangiye ntabwo nabizi gutya ngende ntabwo nabizi gutya ntabwo urimo urakoreshwa n'izo umunyabwenge urimo urakoreshwa n'izo ntabwo uri kwikoresha vuba vuba afata ibyo bihariye witaye umunyabwenge ugenda eh umunyabwenge ufata ibyo ata hari ikintu ngusaba twumvikane Ntacyo mvugana nawe fata ibyawe hariya uta. N'umunyabwenge uzamenyere wanje nange iwanyu nange nzagira ubugoryi iwanjye. Hari icyo ushaka kindi? Nange nzagira ubugoryi iwanjye. Ugende ibe Wajuru umukobwa usubiye umukobwa. Hari ikibazo kindi ufite? He? Nakubwiye ngo reka mutekwa. Kusa naratwisura bese. Amanda nake mukeye ushaka kumva mbabarira. Ibyo ngibyo zari bundi ubibwira cyangwa uzabyiganirize. Amanda nagusabye please fata ibyawe hari utaye Amanda nagusabye please urimo nanga ngowe ntabwo nkiri wawe waje ufite ingamba nshya zo kuza kumusaza noneho urimo nanga ngowe ntabyo ubonye urabona izo nzoga zikurimo uzaza kumwa nge ariko se Paul bacu mugani ngo urimo rwoshywa n'urundi curanga amaguye nashiro yifunga I was like, bitewe nuko inzu yanjye wenda izaba yuzura simbizi ishyiramo imbaraga n'abakavuga ngo aha rero kuba tuhari kandi twavuye hariya ntabwo ari ibintu bitunguranye kugira ngo mwabyumva uriya mugabo twabaga nyine yari inshuti yanjye twasangiye ibintu byinshi twarabanye igihe kirekire inshuti yanjye ngira ngo ejo bundi mbere yuko harya n'umusiba ejo wa mugabo ntabonye munini ni umusore buriya ugiye kurongora sangiye kurongora agiye gukora ubukwe yasabye rero ko nawe mutije iriya nzu niye byumvikana sinari kuyimwima nawe wanyimbiye ahangaha nta kibazo pe si ibintu byose kari ubwumvikane no kumukodesha niwe kandi nta kibazo nawe wagira akabazo kagakemura tugize n'amahirwe buriya ntekereza ko atari ibintu bigoye wenda hariya bashobora kongera nyuma y'ubukwe bashobora kongera kuba dusubiza cyangwa bitanakunda n'iyanjye wenda izaba yuzura ku buryo twagenda tukahaba burundu rwose nta kibazo hanabajyana nkajya kuhabereka ahubwo byazakujyanayo nawe igira ikibazo
Nisanga aho bato batushyize simbo nari heza n'ukuri mese ubu ko mu cyaro se twahabaga ntaswe muri inzi imeze oya nta kibazo n'ukuri twahakiriye naho ni heza cyane mese simbo ntaho bitane usibye intebe zitari gusa ariko byose simbo nari ikimwe akoshije ntutegure pe ntugapanike ibintu ibintu byose ukora pe ni byiza turagushimira kandi pe tukabwira n'Imana ngo ijye iguha umugisha mu bikorwa bya buri munsi ukora ubwo aho hano hantu naho ni heza pe Ndi bazahari wanjye hazaheza kurusha ahandi. Zaba kujyana ejo ntibigukundira cyangwa muri weekend itaha. Igihe uzashakira rwose ngenda hari uzanjyane ngende ntarebe. Nanjye ni iwanjye. Eh ni iwanjye nawe na mama. Iwanjye. Nzashimisha n'uwanyereka uzajya guhanyereka. Nzakwereka rero iwawe niho tuzajya igihe cyose dutuje. Tukirwa twirukanka nyuma y'abizi nawe nibyo rero nyine nawe narebye ndabati naha nyine ahari ntabwo nsabaga nabi ibyumba biracyari bya bindi nubwo wenda byahindutsemo gatoya cyawe kiri gikegeranye n'icyanjye umukecuru harimo korodoro gusa ngo nibyo nyine tuzakomeza kuhaba nk'uko twabaga hari ibyumba bisa naho bingana nubwo wenda bitandukanye gusa muri shepu byose madamu yongera gusangiye Mose, kutwe twako ariko si mu mungu. Ni? Dari. Umwenzo ukageza utabasha no guhagara. He? Siko nari nzi kuta mwenzo ka ibintu wabyize gute. He? Bara. Si Mose, kuko ugeza aho uti ibitekerezo kubyo mwenzo guziya kuza. Agira boss, bad bad, kwiba kabisa. Nase muzi igihe twagushakiye wari wagiye Nora Nora nse ndamusonya Nase muzi wari wagiye Afuta mera bachwa Nasangire Nase izo nzogu zikuye he Wiriwe he Ariko mumbwire Ahantu Nora ari kuje gusaza na umuntu nawe umusore ifata ugasinduka gera aho ngaho bozi ndakwemera nshaka mbira manda ri hehe girira manda amanda ni wakuguriye byagenze bite gira manda ze hano ndabashaka mwe amanda gira hano ko usaka yo Akantu kamwe niko kakugize gutya? Yego. Okay. Naje boss niwe dusanga. Yandonga we koko. Maze nuko upfuye. Yego vi. Ndagukunda ndakuba ariko nyine. Ngiye kuvuga ikintu gikomeye muri njyewe nago nasinze reka ndi muzima nta kibazo utasinze ujugunye ndetse n'amabuye boss koringi polisi hamagara polisi
ngiye kukubwira ijambo ubanze uhamagare polisi kugira ngo Mose ni ijambo rimeze rite byagenze bite kutambwira Okay boss rero Reko nae bashake ko akano Ariko se utabwe ndi muzima numura umugabo aranwa kane nyare so ngo kuko umuntu azashaka umugore utagiye gusindira umusoro bana gutya nago kabana ko nkinywere ngire byo mbwira ibyo kumwa sinabura yo nzigure mbwira aho byo mbwira ngo mpamagara police police wayibwiye ise mbwira Moses ariko mbwira winyicisha mutya ndabakunda mwese ariko nago nasinze cyane ndafite ubwenge bwinshi nta kibazo gusa ndi mukuru Okay, ikintu nshaka kuvuga wowe bo uri boss ndakubaha manda nawe ndabyibuka ubundi wavuye kwa muganga ryari ndabyibuka tujyana kwa muganga ndayisa na joy urabyibuka neza cyakira yewe ndabizi neza ko icyo gihe nari mfite ubwenge bwinshi ariko mfite umwanya wagiye kurya mukarika kuvuga amagambo adahura mfite ubwenge nabitotsi mfite ndi moze naka ndakamuhuta nta kibazo mfite ubwenge ibintu byinshi wowe manda washyiye kwa muganga ntujyanye ariko ntabwo wigeze umenya nari mu buzima ariko ndabizi ni umutwe wanjye menya ko cya gihe uburwayi bwawe ndivamo nabigizemo ko uvuze ngo ikijwe ngo wagize gute yewe Moses ugwara indivamo nabigizemo uruhe ngo wabigizemo uruhe ariko nagarenge wayikuyemo wabigizemo uruhe gute amabwiriza nahawe nayakoze neza wawe nandi ariko nagarenge wayikuyemo ni wowe wayikuriyemo agafiriti wariye Wagaki? Wagaki mose? Aja naka ndakinywe. Ya, sokaza. Mbwira ngo nakonda hanwa. Uyu muntu ni cyavuka. Ni gusinda ni biki? Mose. Ye. Bose nyine. Mba yema na uyo ngiyo. Kusumwa. Muzima. Ariko se Mose ibintu uvuga wagiye umunzoga ngiye ukavuga ibintu bihura. Wanda friti waliye wowe manda niko kakuyemenda ya tuzi ubwenge turabizi menya ngo narahawe ubutumwa na kondisiyo ndazikora bwa winteri mugwe nimare kavugira ikintu kwemereye cyo nzamujyana ariko ibintu koze umbabare utazabyicuza we nango nzabyicuza niko narahubutse kandi azakora zikari we mama we ndakwinginze sibyo
Asa kurasa yukuri we mama kandi bazagira amenya yuko ngiye nageze mu buto. Shaka kwinginze n'ukuri. Ariko ariko mbagarira umbwire yuko uzava muri aka kazi. Nabi ibintu wazabe ni ibintu ntago byazavamo. Uri muri arizwa n'iki? Ntacyo. Ubona igihe tumaze imyaka 20 yose nta mwana koko wowe urumva nta kibazo dufite muri uru rugo mukama wange embesi embesi banange ohereka nkubwira igihe nuko ukomeza ukoresha umuntu urumva neza Hama wa mama wa yarapfuye none nige nyuko gye wakureze urumva undi mama wumbaza no uhutigeze ubonana mbere hose aho kwago kugenda ufata birabyombo genda bifate byose girava ubwo turi kwitegura no kugenda tugasubira mu Rwanda giravuba hasson yabwira nyine se nibi gara twenda kwa doctor utemeye girava ariko naje kwigendera ngiye baso washatse ndi mugore seriye akabicyana n'umwana kona ndawe mugore Mwana. Cheri mukuri. Nyemerera mukuri. Ibyo nyemerera ushaka. Ibyo bintu nabo byivugiye. Nta kibazo cheri mukuri. Ushaka undi mugore? Afrika no mwana yanjye. Ye? Mukuri nyemerera. Ushaka undi. Sure.